Yesu ashimwe ne data. Amen. Ndabasuhuje abari mu nzu y'Imana n'abazaba bakurikije ijambo ry'Imana kwizera Yesu TV. Mwese Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuvuga ku ijambo ry'Imana. Imana yashyize ku mutima uyu munsi ijambo ryiza cyane n'ubundi rivuga kuri Yesu. Amen. Tugiye kureba ahantu hamwe hadufasha kuba abantu b'abahamya ba Kristo, kuko turi mu isi iri ngo abantu batamwemera bamwe, ariko hari n'abandi bamwemera. Yagumye kwemera ubundi n'abantu bose, ariko abantu si bose bamwemeye. Ariko dukwiye kuba abahamya, dukwiye kuba umucyo muri iyi si iri mu mwijima. Tugiye kureba abantu bafashe Yesu nk'uko mbese amufata nk'umunyabyaha, ahubwo ariko turebe n'undi wavuze ati ntabwo ari byo Yesu ahubwo ni Imana, kuko ibyo yankoreye nta muntu wabishobora. Yesu ashimwe. Tudatinze tugasoma amagambo abona akamu ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya cyenda. Turasoma 20 gusa. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya cyenda 24-25, niho ngiye gusoma gusa mu izina rya Yesu. Nuko rero uwari impumyi bamuhamagara ubwa kabiri baramubwira bati shima Imana, twebwe tuzi yuko uwo muntu ari umunyabyaha. Nawe arabasubiza ati niba ari umunyabyaha simbizi, icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi none nkaba ndeba. Amen. Amen. Niyo magambo tugiye kuvugaho nonaha, ni amagambo akomeye cyane. Yesu yakoze igitangaza, haba impaka zikomeye, abantu baramupinga bigeze aho bavuga ko ari umunyabyaha, ariko akoze igitangaza gikomeye kitakorwa n'umuntu. Birababaje cyane kugira ngo Yesu akore igitangaza nka kiriya abantu bamwita umunyabyaha, ariko Imana ishimwe ko hari uwamumenye. Amen. Amen. Ndashaka ko uyu munsi umenya Yesu, ukamenya Yesu wari we. Yesu yaduhaye agakiza, Yesu yaduhaye ubugingo, Yesu yaduhaye ubuzima, Yesu yatugize abo turi bo uyu munsi. Abamumenye tujye tumuhamya, tumubwire abatamuzi. Uyu muntu yari impumyi, yavutse ari impumyi, ntabwo ari ubuhumyi bwaje nyuma akuze, yavukanye ubuhumyi uriya muntu. Ariko ahuye na Yesu, Yesu aramuhumura, aba umuntu ubona. Abatabona ntabwo bakivuga impumyi muri iki gihe, bavuga abafite ubumuga bwo kutabona. Ariko ahuye na Yesu aba umuntu ubona. Kuba ari impumyi donesansi kuva kivuka, ukaza kugira ngo ukabona ubonye ibintu byose kubonye n'abantu bose, ni igitangaza gikomeye cyane. Niba hari ikintu ngiye ntinya, habaho gupfa amatwi umuntu ntiyumve, habaho yenda ibintu byinshi ntumve ntuvuge, ariko kutabona ni ikintu kibi rwose. Habuze kuba uriho utazi uko umuntu asa, ukaba uriho utazi ukuntu inzu iba imeze, ukaba uriho utazi hari n'abashaka, ukaba utazi madamu wawe ukuntu asa, ukaba uriho utazi abana wabyaye uko basa, ntuzi inzobe, ntuzi mbese ntuzi, yewe nta kintu ubuzi. Burya ubuhumyi ni ibyago, ni ibyago. Kandi burya kuba impumyi haba hari n'ikibazo kindi. Burya aya maso yacu ni connected kuri serivo. Mbese amaso yacu afite aho ahuriye cyane, hari imitsi iva ku maso ijya ku bwonko, ku buryo ushatse no kureba umuntu. Burya hari abantu banyine biga ibintu cyane bya psikoloji n'iki, ushobora kureba umuntu mu maso neza ukabagerageza kumenya icyo ari gutekereza. Amaso ari hafi y'ubwonko cyane,
kuburyo yamaso atabona ntegeza ko nubwonko baba bafite ikibazo birashobora kuko baba bafite ikibazo uyu muntu ari impumyi mu kuvuka kwe yari impumyi akura ari impumyi ariko aza guhura na Yesu arahumuka amaze guhumuka bariya banyedini buriyo iyi si yacu ibyo bigisha ibintu byinshi abarwanyije Yesu ba mbere ni abanyedini abatambyi bakuru abafarisayo abanditsi abo bantu barwanyije Yesu ku buryo bukomeye nibo banamwicishije burya ntugira ngo Pilato cyangwa abategetsi nta Yesu se bamushakagaho iki Yesu yagambaniwe n'abakozi b'Imana antire Guillaume donc aho twita abakozi b'Imana abatambyi abafarisayo abanditsi abanyamategeko abize ibintu by'Imana nibo bahagurutse bati uyu muhungu uvumbutse mu bundwanyi bati turabonye cyubahiro dufite amakanzu twambaye abantu baratwuha bose dufite imyambaro yabagihenze imyambaro yabo burya abatambyi noneho ati uyu musore uvumbutse abantu bayobotse ntibake twumva aho bakurikira umusore uvumbutse witwa Yesu barwanya Yesu ku buryo bukomeye kwiza nyine banamwicishije ariko urupfu rwe rwagize akamaro kuri ku isi yose ahangaha rero tugiye kwiga kuri ijambo ry'Imana tugiye kuvugaho nabonye mu bintu nkabingahe nshaka kuvugaho ubundi amagambo ashobora no kubavuga isaha yose cyangwa ukanarenza ariko nabonyemo ikintu gikomeye bariya abantu hari icyo bavuga ngo bari bazi naho mubwire ikintu bari bazi ni iki ngo ni ukora ngo bahamagara nyine uyu mpumyi bati nize abo ngabo twita abakozi b'Imana nibo baravuga bati wowe shima Imana urumva we bamufashe wowe shima Imana twebwe tuzi ngiye kubwira ikintu bari bazi ngo tuzi yuko uwo muntu we Yesu bavuga tuzi yuko uwo muntu ari umunyabyaha bo icyo bari bazi mwumva ubwenge bw'abantu batazi Imana uko baba bimeze bo bari bazi yuko Yesu ari umunyabyaha ariko umuntu yabasubiza iti niba ari umunyabyaha ibyo simbizi simbizi ahubwo icyo nzi urumva hari icyo bariya banyedini bari bazi ni ubwenge bwabo nyine bwabaye bwaracuramye icyo bari bazi ni uko Yesu ngo ari umunyabyaha urumva ntabwo ari byo rero ariko uyu muntu aravuga ati yewe icyo nzi ibyo mvuga simbizi yewe icyo nzi ni kimwe ni uko nari impumyi none nkaba ndeba amen amen ni ijambo ryiza cyane abantu b'isi hari icyo bavuga ko bazi kuri Yesu bamwe bavuga ko ngo ari umuntu usanzwe abandi bakavuga ko ari umunyabyaha abagerageje kugira ngo akenge gakeya bakavuga ngo cyakora ngo ni ikiremwa ngo ni umuntu wagiriwe ubuntu aba umuntu nk'uko ukomeye ariko ni umuntu gusa ngo bagize akenge gakeya ariko noneho abafite ubwenge bwisumbuye twebwe tuzi yuko Yesu ari Imana yihinduye umuntu kugira ngo iducungure uyu muntu yabaye umuntu w'intangarugero dukwiye kwigiraho ibintu byinshi uyu muntu iyi mpumyi yahamije Yesu mu bantu batamushaka iyi mpumyi yahamije Yesu mu bantu batamukunda uyu muntu yahamije Yesu mu bantu benshi bamukikije batumva Yesu batamushaka no kumwumva yabaye umwe gusa mu bantu bari aho ngaho bose waravuga ati ibyo muvuga sinzi ibyo ari byo ngenzi ko nari impumyi cyangwa nari impumyi none nkaba ndeba ashingiye ku kuntu yabagaho mu buzima yabagaho ashingiye n'uko ibintu byahindutse mbere yari umuntu imbere ye hari umwijima gusa nta kintu abona none ni umuntu urimo kureba abantu bose n'abo ngabo ari kubareba bavuga ibyo ngibyo aravuga ati yewe icyo nzi cyo ni uko nari impumyi none nkaba ndeba ibindi muvuga mwintesha umwanya ndumva nta cyo biba ari ibyo muvuga neza mwarampumuye simaze imyaka mirongo ingahe ahangaha mwirirwa mu nsengero ko mutakoze igitangaza ko mutampumuye bati twebwe tuzi ko ukora umunyabyaha ubu Yesu
nabati icyonzi cyo nuko nari inkumye none nkaba ndeba yes bene data aya magambo nayatekereje ngenda kinjira mu mwaka w'1987 none nakira agakiza nkakira ari Yesu ubwe musanze nijoro mu cyumba nari nkiri umuseribateri icyo gihe Yesu ubwe aranyereka amurikira inshuro eshatu hanyuma murebye nibutse n'ukuntu meze ntabwo nshika ntakijijwe mpita nihana ndakizwa nizo umwami Yesu ako kanya ndakizwa urumva nta muntu wambwirije hari igihe kimwe nigeze kumva ijwi rivuga ngo ariko kwakijijwe nta muntu ukubwirije ni ugukizwa cyangwa se uri mu bintu nawe utazi ibyo aribyo mpita nibuka iri jambo ndavuga ntumva icyo nzi ni kimwe nuko uwo mugabo we wajwe uri mukumbwira ngo ntabwo ari Yesu icyo nzi kimwe ko uwo mugabo yaje ntakijijwe uwo munsi yansanze ya uko yansanze meze nijye ubizi nawe urumva icyo nzi cyo nuko kuva muri uwo mwaka ubuzima bwanjye bwahindutse si ngombwa kwirirwa yenda unsaba ubusobanuro bwinshi nzi ko satani ataha umuntu amahirwe yo guhinduka ngo umuntu ukunda imana kandi ngo ahamye yesu iryo jwi risubiza ko icyo nzi ni uko mbere y'uko uwo nguwo aza nari umunyabyaha kandi ntakunda imana ariko kuva yanyereka icyo gihe ubuzima bwarahindutse ndetse mu myaka mike yakurikiyeho mba umukozi w'imana ubu ndahamya yesu ubwo uwo ari we wese waje icyo gihe akansanga ariko nkaba mpamya yesu nk'imana nkaba mwamamaza ahantu hose mvuga ko yesu ari umwami n'umukiza nsaba abantu kumwakira mu bugingo bwabo abantu bakihana bagakizwa uwo ari we wese wasanze icyo gihe waje iwe icyo nzi cyo ni uko kuva icyo gihe hari ibyahindutse mu buzima bwanjye n'ubugingo bwanjye nkaba umuntu uhamya yesu kandi hari byinshi navuyemo icyo gihe hari ibyo naretse rwose icyo gihe mba mushya bicara mu gishya bro uko byageze kose waje uwececeka kuko uwo nari ndiwe mbere y'icyo gihe siwe ndiwe uyu munsi iyi mpumyi iti icyo nzi ni kimwe ni uko nari impumyi none nkaba ndeba iri jambo harimo ibintu byinshi nubwo mbese ko muvuga yenda ngo ni umunyabyaha iyi bintu yakoze mwabikora mwebwe ngaho ni muhumure undi ndebe ngaho yavuze ibintu byinshi birimo ubwenge kuko urumva abandi bantu bakomeye banamufungisha cyangwa bakanamwica ni nk'aho akababwira ati nyamara nubwo mwiha kumuhinyura ibintu yakoze ntimwabishobora ngaho se ni muhumure undi turebe ikibazo cyo ni uko nari impumyi kuva navuka ariko ubu ngubu tuvugana nkaba ndeba hari ibintu mu buzima bwawe imana yagukoreye hari ibintu bikwiye kugufasha guhamya yesu ntabwo nzi ubuzima bwa buri wese niwe ubuzi n'imana ye njye nshobora kuvuga ibyanjye nawe bavuga ibyawe hari abantu bazavuga batari kuguhe kanaka ntukajye ubeshya wowe ntabwo ukijijwe we ubeshya abantu kandi avuga bati wowe mu by'ukuri ibintu by'imana uvuga mbese bashaka kugutesha agaciro no guhindura ibyo winjiyemo aho kujya ubabwira ushingiye kuri fagiti ujya ubabwira ushingiye ku bikorwa imana yakoze mu buzima bwawe hari ibyo imana yakoze mu buzima bwawe bufatika wigeze gusenga imana uravuga uti imana nunkiza iyi ndwara nzagushima imana iragukiza ubwo se ushobora kumubwira uti mu by'ukuri nubwo ushaka guhindura uwo nguwo nemeye icyo nzi ko ni uko nari ndwaye igihe kimwe hanyuma ndasenga agakira yesu akankiza icyo nzi ko ni uko nigeze gusaba imana iki ngiki mfata iminsi ingahe ndasenga imana irakimpa ubwo rero ibyo umbwira simbyumva uyu munyabwiye bariya bantu ati ibyo muvuga simbizi ntabwo ibyo mufite rangaje utarimo kumva ngenda ni impumyi ngenda ni impumyi uwo muntu ndeba nari impumyi kandi mbananzi abenshi mwese ubu sindeba ibi byo mubaza ni ibiki hari ibibazo badakwiye kujya birirwa babaza umuntu nari impumyi abantu abenshi muranzi niyo ndi kubareba turi kurebana ubwo se niyo ntakwiye gusobanurira uwo muntu urabona nta kintu cyahindutse uyu munsi mujye muhamya yesu mushinge no kubyo bakoreye mu buzima bwanyu hari ibyo imana yakoze kamemu hari ibyo imana yakoze hari
hari umuntu umwe wagiriwe umuntu wo kujya mu ijuru nta bintu byinshi akoze muri iyi si ariko ajyayo igisabo kimwe cyari kumwe na Yesu ku musaraba muzi ko kimwe nyine cyari ibumoso ikindi kiri iburyo Yesu ari hagati niza ko icyumoso cyavuze icyumoso cyangwa ariko Yesu wawa ngaho simanura hanga nako yenda niba umwana w'Imana koko nako tumuvana hagati tugiye tuvana hanga nawe ariko uveho nawe kuri uyu musaraba ikindi gisambo cyari iburyo gena yaza ko cyari iburyo buri iburyo ni heza cyangwa gitere ko wowe sha wowe ibintu twakoze ntubizi kandi turazi ibyo twakoze twariye ibyo twarishwe ariko uyu muntu nta cyaha yakoze icyo gisambo kimwe kireba Yesu giti uva mwami uzi ko nyibukira ubu nogira mu bwami bwawe urumva buri musaraba ugitandukanya abantu iyo umusaraba wishe urapasura bamwe bumoso nayo buryo baratandukana uwanga Yesu n'umwemera bacukuri umusaraba upasura ibintu uyu musore yari imbutsi w'iburyo ajya mu ijuru abona wabwiye ariko uburyo nubwo yagiye mu ijuru ariko nta mirimo yakoze nubwo urabeshya kuko kwizera kose kugira imirimo burya kwizera kutagira imirimo kuba wagupfuye kiriya gisabo cy'iburyo burya cyakoze umurimo ntiyarakibashije kubatizwa ntiyarakibashije gufasha abakene ariko ibyo yashoboye gukora aho yavuze ati mwami urumva yahamije Yesu yavuze ati mwami ndapfuye byaragenda ayoboye ariko uze kunyibukira nugira mu bwami bwawe cyakoze umurimo umurimo wo guterura amatafari cyangwa guterura ibishyimbo cyangwa guterura iki no kuvuga ni umurimo cyagize umurimo buriya cyajyanye mu ijuru cyahamije Yesu kandi gihamya Yesu kiri mu kuvirana amaraso ibintu byakomeye guhamya Yesu uri ku musaraba ntubwira ngo ni ikintu cyoroshye niyo bati mwami uze kunyibukira ngo amaraso ari mu gutemba ariko uze kunyibukira bwami yakoze umurimo ukomeye nuba mu ijuru tuzajyayo dufite imirimo kuko impamvu Imana iteza kuri iyi si ni imirimo myiza tugomba gukora kiriya niho cyajyanye nibura uwo ngumwe ariko mwe muracyahumeka muri hano ku isi nta musaraba muriho nta byanze bikoze hari imirimo mwabona mwakora kuri iyi si mbere yuko Imana iduhamagara cyangwa Imana ikavuga iyi mpumyi iti ibyo muvuga simbizi icyo nzi hari icyo nzi nashatse kuvuga mbese kuri aya magambo hari icyo abantu b'isi bazi kuri Yesu kuko ubundi Yesu niwe kibazo burya wega mu gihe cy'urubanza ntabwo azaba impaka nyinshi hagati y'abantu n'Imana Yesu niwe ugiye kuba ikibazo burya Yesu ni ikibazo kuko Imana izabaza umuntu iti ko bakubwiye Yesu ntibamukubwiye baramubwiye ntibakubwiye ngo mwakire mu bugingo bwawe barabimwiye kuki utamwakiriye ntabwo azaba urubanza rukomeye cyane Ikibazo kizaba Yesu. Abantu bati hari ibyo tuzi. Icyo tuzi ni uko Yesu ari umunyabyaha. Uyu muntu akavuga ati yewe icyo tuzi ni cyo nuko nari impumyi none nkaba ndeba. Mwene muntu akavuga ati mu by'ukuri murabona ko ari umunyabyaha ariko agenda avuga ko ari Imana. Nta muntu wakora ibi ngibi byakozwe. Nta mutambyi wakora ibi ngibi. Nta muyobozi w'idini wakora iki kintu cyo guhumura impumyi. Icyo cyo nuko nari mu nyine nkaba ndeba uwabikoze rero ntabwo ari umuntu nta ndwara umunyabyaha nkuko mubivuga ahubwo uwabikoze ni Imana burya bivuze mu kiye bupfura no mu bwenge bwinshi yavuze ati muramwita umunyabyaha ariko si byo ahubwo si n'umuntu gusa ahubwo ni Imana kuko nta muntu wakora iki kintu uretse Imana iriya mpumyi ihamije Yesu muhamye Yesu mu bantu nubwo baba bamurwanya mujye muhamya Yesu muri iyi si dukwiye kuba abahamya ba Kristo tukamuhamya dushingiye ku byo yakoze mu buzima bwacu ubu ngubu buri wese mubajije ubuhamya nibura nkabungahe yabuvuga ntiba buri kintu kimwe nibuvuga uti mva sinibuze byinshi ariko ushobora kuvuga uti icyozi ni kimwe nuko ari icyo Yesu yakoze amina niba ushaka byo kuba byinshi njyewe ufite byinshi ariko nawe ufite byinshi amina dukwiye kuba nk'iyi mpumyi ku buryo uvuga uti hari okaziyo ibonetse nabonye abantu babandi bameze nka babandi bari kurwanya Yesu ariko Yesu ugomba kumuhamya muri aba bantu ujye wibuka niba buri kintu kimwe wabwira utumva nubwo muri kumupinga icyo nzi ni kimwe nuko mu buzima bwanjye
hari icyo yakoze nuca ukivuge nyine amina dushingiye ku bikorwa Yesu yakoze mu buzima bwacu dushingiye ku byo Yesu yakoze mu bugingo bwacu dufite impamvu yo kumuhamya dufite impamvu yo kumuvuga dufite impamvu yo kuzamura icyubahiro cy'Imana dufite impamvu yo kuvuga Yesu neza dufite impamvu yo kuvuga ko Yesu ari Imana dufite impamvu yo kuvuga ko Yesu akomeye kabaho muri impumyi uretse Imana abantu bati n'umunyabyaha waravuga tumva nibabwira ko ari Imana barantera n'amabuye ariko reka mbabwire ikintu kimwe nari impumyi ariko uyu munsi ndareba bityo rero wabikoze ntabwo ari umuntu ntabwo ari umuntu wabikoze ni Imana rero Yesu kuri impumyi Yesu ni Imana ku bandi batemera Yesu batemeye Yesu rero kiriya gihe bamwise umunyabyaha umusaraba nabwo kuri umusaraba uje utagukanya uyu musaraba uje urapaso hari abavuga ko Yesu ari umunyabyaha hari n'abavuga ko Yesu ari Imana tuye mu ntero ruhande Yesu ni Imana Yesu ni Imana ndabihamije uyu munsi nanone ko Yesu ari Imana icyonzi nuko uko ubuzima bwanjye bwari bumeze mbere yuko aza nkamubona siko bumeze uyu munsi hari icyahindutse nawe uyu munsi igihe wamumenyaga uko wari umeze cyagiye mbere yuko umumenya siko umeze uyu munsi abantu bashaka kukwibeshaho no kuvuga ibyo bashaka Satani ashaka kukubwira kuzana amajwi akubwira ati ariko wowe gutya ariko ujye ubabwira ati icyo nzi ni uko hari igihe ibintu byahindutse mu buzima bwanjye kandi kuba byarahindutse ntabwo byihinduye ntabwo impumyi yihumuye yahumuwe n'ubifitiye ubushobozi ari we Yesu ni Imana mwami Yesu turagushimye kubwira ijambo ryawe tugushimiye ko wahumuye iriya mpumyi kandi hakababoneka benshi bamenya ko uri Imana kubw'itangaza wakoze kiriya gihe sabe bene data bari kumvira ijambo ryawe kugira ngo buri wese umwibutse niba ikintu kimwe wamukoreye mu buzima no mu bugingo bwe abashe kuguhamya ashingiye niba kuri icyo kintu ahamye yuko kuva mbere yuko akumenya na nyuma yaho ko hari impinduka yabaye kandi ko iyo mpinduka nziza yabaye itakorwa n'umuntu hari ibyo wakoze mu buzima bwa buri wese uri kumvira ijambo ryawe hari ibyo wakoze mu bugingo bwa buri wese uri kumvira ijambo ryawe mwami Yesu ibutsa nibura ikintu kimwe buri wese abacu kuguhamya aguhamye muri iyi si itakumva muri iyi si itakwemera muri iyi si kwita umunyabyaha muri iyi si itemera kuri Imana dukwiye kuba abahamya ba Kristo tugahamya ko Yesu wacu ari Imana kuko imirimo bakora ntabwo yakorwa n'umuntu uwo ari we wese nta muntu wayishobora n'umwe uretse Imana yonyine mwami Yesu wakoze kubwira ijambo uri shorere kandi buri wese ubyumvise umuhumugisha kandi umuhe no kurisobanukirwa mu izina rya Yesu amen.